impamvu 12 zo kutikingiza COVID-19. Icyorezo kuva cyakwaduka twagiye twakira amakuru ateye ubwoba, amakuru ashishana yuko kirimbura, yuko cyandura mu buryo budasanzwe, kihuta cyane, maze abantu igihe babwirwaga inkuru nziza yuko urukingo rwa COVID-19 rwabonetse, barihuse kugira ngo barengere amagara yabo atajya mu kaga. Uwo ni umugabane wa mbere. Umugabane wa kabiri ni abantu bafite kumvira no kugirira icyizere ubuyobozi. Bino bintu byashyizweho imbaraga nyinshi cyane n'abayobozi bwite ba leta, abanyamadini n'abandi bose bafite influence ku bitekerezo by'abantu, maze rero ba bantu baravuga bati reka twumvire ubuyobozi bihuje n'iby'Imana ishaka, kandi bari abantu batwifuriza ibyiza, reka tubumvire. Undi mugabane wa gatatu ni abagiye gukingirwa kubera yuko ibintu byatangiwe ubuntu, nta kiguzi runo rukingo ruri gusaba, biracyari muri promotion. Baravuga bati reka twihute, ahari ejo bazabishyiraho amafaranga, ese tuzayakura, reka twihute tujye kubikora. Bamwe babitewe nuko ari abakene bafite ubwoba bw'uko igihe bizaba bigurishwa batazabona ikiguzi cyabyo, abandi babitewe no gukunda amafaranga, bati reka dufite iby'ubuntu tujye kwikingiza. Abandi nabo bafashe icyemezo cyo kujya kwikingiza kubera gufana cyangwa se gukurikira abandi. Ababyeyi bamwe bakurikiye abana babo, abana nabo bakurikira ababyeyi babo, yewe hari n'ababonye abo bakunda cyangwa se abo bafana babafata nk'ibyitegererezo babikoze, nabo biyemeza kubikora. Ariko hari undi mugabane wabikoze bidahuye n'umutimanama wabo, ariko hari abandi babitewe n'igitutu ndetse n'agahato k'ubuyobozi. Turabazi, maze baravuga bati oya, ntabwo twashobora guhangana n'ubuyobozi, ntabwo twabasha kwigomeka ku mabwiriza baduhaye, reka twemere tubikore nubwo tutabikunze. Undi mugabane ni uw'abanze kuzabura serivisi bari bakeneye. Ahari bari abasore bakeneye kurongora, abakobwa bakeneye kurongorwa, baravuga bati se ko ibi ngibi bisaba yuko tubanza gufata urukingo, twabigenza gute? Nuko hari abandi ndetse bababaje cyane, bafite ubwoba bwo kwirukanwa ku kazi kubera yuko sosiyete nyinshi, haba mu bigo byigenga ndetse no mu bigo bya leta, bafashe icyemezo bati umuntu utarikingiza COVID-19 tumuhaye iminsi runaka kugira ngo bamaze kubikora n'abatarabikora. Uwo nguwo rwose, nyamara uno mugabane wa kabiri ntabwo ushimisha kubera ko bakora ibihabanye n'umutimanama wawe. Kandi inshuti z'Imana, burya umudendezo w'umutimanama ni uburenganzira bw'ibanze bwa muntu, ni umurage duhabwa n'Imana, kandi uyu mudendezo urindwa n'amategeko mpuzamahanga ndetse n'ay'ibihugu. Ariko hari abantu ntabwo bajya babizirikana. Ndagira ngo ubwiye ko na leta y'u Rwanda, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo ya 37 nicyo gitutandukanya n'inyamaswa, kubera icyo abantu bakora ibihabanye n'umudendezo w'umutimanama wabo. Izi mpamvu enye tugiye kuganira muri aka kanya. Ya mbere ni uko umubiri wanjye ari urusengero rw'umwuka w'Imana. Ijambo ry'Imana rijya ribaza ikibazo ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe, wo mufite wavuye ku Mana? Impamvu ya kabiri, ubuzima bwa muntu burya ni ubw'agaciro gakomeye cyane. Iyo turaza kuyitindaho kubera yuko dufite amakuru adashidikanywa yuko urukingo rwa COVID-19 ruboneka binyuze mu kiguzi kiremereye cyane cyo kuvutsa abantu ubuzima. Kandi impamvu ya gatatu tuza gusuzuma nuko Imana ifite ibisubizo bihebuje ku buzima bwa muntu. Ndi umuhamya w'ibyo, kandi ndaza gusubiramo ubuhamya nababwiye yuko Imana rwose ifite ubushobozi bwo gukiza no kurinda abana bayo indwara zose. Turaza kandi kuganira ku mpamvu ya kane, ariyo gusohora k'ubuhanuzi bwerekeye igihe giheruka. Nyamara nubwo habayeho kwihenda ku busobanuro nyabwo bw'umubiri w'urukingo rwa COVID-19, ntabwo twirengagiza isano ikomeye uru rukingo rufitanye no gusohora kw'ibyahanuwe. Dusobanukiwe amagambo nka the great reset, kongera gushyira ibintu ku murongo. Iyi ni movement igezweho cyane. Dusobanura amagambo nka new world order, gushyiraho indi gahunda nshya y'abatuye isi. Maze kandi ndibuka amagambo y'uyu mugabo witwa Klaus, uyu nguyu yashinze icyitwa World Economic Forum. Yaranditse ngo the pandemic represent area, igaragaza agace gato
but narrow window of opportunity to reflect, to reimagine and to reset our world. Iki cyorezo cya COVID-19 kigaragaza agace gato kizimana kwikingiza cyangwa kutikingiza nta gaciro bifite mu gakiza k'umunyabyaha. Gifite agaciro kurutaho no kwisunga Yesu no kubana nawe. Umugambi wacu ni ugushishikariza buri wese kumatana na Yesu ku giti cye, bidakomose ku byo umuhanga yavuze, bidakomose ku byo umunyedini yavuze, pasitoro cyangwa undi wari we wese, ahubwo bishingiye ubuzima bw'isi ya none buyobowe n'imiyaga, abafite ikimenyetso cy'amaraso. Muri aka kanya tugiye kuganira icyigisho cyiza gifite insanganyamatsiko ivuga ngo impamvu 12 zo kutikingiza COVID-19. Ni igihe abantu b'Imana bafite ibibazo byinshi, bibaza uburyo bakwiye kugira amahitamo, bibaza icyo bakwiye gukora. Aka kanya rero tugiye gusuzuma bimwe muri byo, ntabwo twabimarayo, ndetse niteguye kuzakira ibitekerezo byanyu byinshi kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo, turusheho kwiga ngo bidufashe gufata imyanzuro ikwiriye tudahubutse kandi twakoze ubushakashatsi. Reka mbasharinge icyigisho tugiye kuganira. Turaza kwifashisha Bibiliya, umwuka w'ubuhanuzi, ndetse tujye mu bitekerezo by'abahanga mu bya siyanse, mu by'ubuzima, kugira ngo batubwire. Umugambi nayo imaze kuvuga ni kugira ngo dufate icyemezo kidahutiyeho kandi cyakorewe ubushakashatsi. Ariko hari mbere yo twibaza ku mpamvu zo kutikingiza, reka tubanze dutekereze ku mpamvu zo kwikingiza. Mbese kubera icyo abantu bahisemo bamwe kubikora abandi ntibabikore? Reka tubanze turebe ku babikoze. Abantu babikoze abenshi, bamwe babitewe n'ubwoba bwo gupfa. Icyorezo kuva cyakwaduka twagiye twakira amakuru ateye ubwoba, amakuru ashishana y'uko kirimbura, y'uko cyandura mu buryo budasanzwe, kihuta cyane, maze abantu igihe babwirwaga inkuru nziza y'uko urukingo rwa COVID-19 rwabonetse, barihuse kugira ngo barengere amagara yabo atajya mu kaga. Uwo ni umugabane wa mbere. Umugabane wa kabiri ni abantu bafite kumvira no kugirira icyizere ubuyobozi. Bino bintu byashyizweho imbaraga nyinshi cyane n'abayobozi bwite ba leta, abanyamadini n'abandi bose bafite influence ku bitekerezo by'abantu. Maze rero ba bantu baravuga bati reka twumvire ubuyobozi bihuje n'iby'Imana ishaka, kandi bari abantu batwifuriza ibyiza, reka tubumvire. Undi mugabane wa gatatu nawe bagiye gukingirwa kubera yuko ibintu byatangiwe ubuntu, nta kiguzi runo rukingo ruri gusaba, biracyari muri promotion. Baravuga bati reka twihute, ahari ejo bazabishyiraho amafaranga, ese tuzayakura, reka twihute tujye kubikora. Bamwe babitewe n'uko ari abakene, bafite ubwoba bw'uko igihe bizaba bigurishwa batazabona ikiguzi cyabyo. Abandi babitewe no gukunda amafaranga, bati reka dufite iby'ubuntu tugiye kwikingiza. Abandi nabo bafashe icyemezo cyo kujya kwikingiza kubera gufana cyangwa se gukurikira abandi. Ababyeyi bamwe bakurikiye abana babo, abana nabo bakurikira ababyeyi babo, yewe hari n'ababonye abo bakunda cyangwa se abo bafana babafata nk'ibyitegererezo babikoze, nabo biyemeza kubikora. Ariko hari undi mugabane wabikoze bidahuye n'umutimanama wabo. Bari abo babihisemo babikunze, baravuga bati turagiye. Ariko hari abandi babitewe n'igitutu ndetse n'agahato k'ubuyobozi, turabazi, maze baravuga bati oya, ntabwo twashobora guhangana n'ubuyobozi, ntabwo twabasha kwigomeka ku mabwiriza baduhaye, reka twemere tubikore nubwo tutabikunze. Undi mugabane ni uw'abanze kuzabura serivisi bari bakeneye. Ahari bari abasore bakeneye kurongora, abakobwa bakeneye kurongorwa, baravuga bati se ko ibi ngibi bisaba yuko tubanza gufata urukingo, twabigenza gute? Nuko barihuta bajya kwikingiza. Abandi bakunda imipira, bakunda ibirori,
kandi kugira ngo ibirori bikorwe ni uko izi bintu bigomba kuba byamaze gushyirwa mu bikorwa umuntu yamaze kwikingiza yafashe urukingo rwa COVID-19, maze kugira ngo adahomba ayo mahirwe arihuta kugira ngo abashe kubona serivisi akeneye. Hari abandi ndetse bababaje cyane bafite ubwoba bwo kwirukanwa ku kazi kubera yuko sosiyete nyinshi haba mu bigo byigenga ndetse no mu bigo bya leta bafashe icyemezo bati umuntu utarikingiza COVID-19 tumuhaye iminsi runaka kugira ngo abamaze kubikora n'abatarabikora uwo nguwo rwose ntabwo azakomeza gukorana natwe. Nuko benshi barihuta baravuga bati reka tugiye kwikingiza. Nyamara uno mugabane wa kabiri ntabwo ushimisha kubera ko bakora ibihabanye n'umutimanama wawe, kandi inshuti z'Imana burya umudendezo w'umutimanama ni uburenganzira bw'ibanze bwa muntu, ni umurage duhabwa n'Imana, kandi uyu mudendezo urindwa n'amategeko mpuzamahanga ndetse n'ay'ibihugu, ariko hari abantu ntabwo bajya babizirikana. Ndagira ngo ubwiye ko na leta y'u Rwanda, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo ya 37 riravuga riti ubwisanzure mu bitekerezo, mu mutimanama, aho niho nshaka ko utekereza cyane, mu guhitamo idini, mu gusenga, yewe no kubigaragaza mu ruhame, urengerwa na leta mu buryo buteganwa n'amategeko, kubera yuko ni ibintu by'umurage. Nicyo gitutandukanya n'inyamaswa, kubera icyo abantu bakora ibihabanye n'umudendezo w'umutimanama wabo. Imana idufashe cyane. Igihe rero tugiye gusuzuma ingingo zerekeye impamvu noneho z'abantu bafashe icyemezo bati ntabwo twikingiza, reka tuzirikane umudendezo w'umutimanama, tuzirikane ko ari uburenganzira bw'ibanze bwa muntu kandi ari umurage duhabwa n'Imana, aricyo kidutandukanya n'ibindi bintu. Ndagira ngo nk'ibutse tugiye kuganira impamvu 12 zo kutikingiza COVID-19, ariko kubera ko igihe cyawe ari icy'agaciro gakomeye, reka tugabanye iki cyigishamo imigabane 2, maze tubanze turebe impamvu enye zishingiye ku myizerere cyangwa se zishingiye kuri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Nyuma ejo tuzagaruka tureba impamvu zisigaye 8 zishingiye kuri siyansi. Izi mpamvu enye tugiye kuganira muri aka kanya, iya mbere ni uko umubiri wanjye ari urusengero rw'umwuka w'Imana. Ijambo ry'Imana rijya ribaza ikibazo ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe wo mufite wavuye ku Mana. Impamvu ya kabiri, ubuzima bwa muntu burya ni ubw'agaciro gakomeye cyane. Iyo turaza kuyitindaho kubera yuko dufite amakuru adashidikanywa y'uko urukingo rwa COVID-19 ruboneka binyuze mu kiguzi kiremereye cyane cyo kuvutsa abantu ubuzima, kubera yuko twabwiye ko ingirangingo fatizo zikoreshwa zavanywe mu bana bafomojwe cyangwa se mu nda zavuyemo kugira ngo hakorwe urukingo rwa COVID-19. Ni ibintu byo kwitondera cyane. Kandi impamvu ya gatatu tuza gusuzuma ni uko Imana ifite ibisubizo bihebuje ku buzima bwa muntu. Ndi umuhamya w'ibyo, kandi ndaza gusubiramo ubuhamya nababwiye yuko Imana rwose ifite ubushobozi bwo gukiza no kurinda abana bayo indwara zose. Turaza kandi kuganira ku mpamvu ya 4 ariyo gusohora k'ubuhanuzi bwerekeye igihe giheruka. Turabizi, abasomyi ba Bibiliya turabisobanukiwe, isi iri mu igerageza ku byenda kubaho byo guhatirwa kuruhuka umunsi umwe. Natwe rero dukeneye kurinda byimaze umudendezo w'umutimanama wacu, kandi ubwo Imana yemeye ko tunyura muri iki gihe cyo kugeragezwa ngo tubanze dutegurwe, nta mpamvu n'imwe yatubuza guprofita ayo mahirwe. Ndagira ngo gusomere aya magambo mbere yo kwinjira muri izi ngingo zombi zose tugiye kuganira. Amagambo aboneka mu rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 12 kugeza ku wa 17. Ayo magambo ndayakunda kandi ndayagutuye, ukomeze kuyazirikana ubwo tuganira izi mpamvu enye zishingiye mu byanditswe byera. Umugaragu w'Imana Pawulo yandikiye Timoteyo ati icyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganwa. Umurongo wa 12 niwo maze gusoma. Cyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha Imana bari muri Kristo Yesu nta kabuza bazarenganwa.
ibyo bintu abantu b'Imana bakwiye kubizirikana cyane, aka kantu bakakandika mu bwonko bwabo, ko iyi nzira ari inzira ifunganye nk'uko Yesu yayitubwiye. Genda usome muri Matayo igice cya 7 hatubwira iby'inzira ifunganye. Yesu aravuga ati mwihutire kunyura mu nzira ifunganye, kandi abantu banyura muri iyi nzira ni bakeya kubera yuko nyine irafunganye, ariko inzira ya gihogera yo ngo abayinyuramo ni benshi kandi igana ku kurimbuka. Inshuti z'Imana, abanyura mu nzira ifunganye harimo ibibazo bikomeye cyane. Ni uko rero bizirikane ko abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganwa. Umurongo wa 13, kandi abantu babi n'abiyita uko batari bazarushaho kuba babi, bayobya ndetse bakayobywa. Turi mu gihe cy'amadesebusiyo ateye ubwoba, turi mu gihe cyo kuyobagurika. Bamwe barayobya, abandi barayobywa. Niyo mpamvu dukwiriye kwicara hamwe tukiga. Umurongo wa 14 utanga igisubizo kuri ibi bibazo, ngo ariko wowe ugume mu byo wize, ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije. Umurongo wa 15, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge no kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Mbese ubwenge bwava mu byanditswe byera. Umurongo wa 16, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Abantu b'Imana bakwiye kuzirikana ijambo ry'Imana, maze Petero nawe yandikiye abo mu gihe cye kandi aratwandikira natwe ngo burya rya jambo ni ijambo ryahanuwe kandi rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro, rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandura mu mitima yanyu, nk'uko biboneka mu rwa 2 rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 19. Inshuti z'Imana, ijambo ry'Imana rifite agaciro gakomeye cyane. Niyo mpamvu igihe duhuye n'ikibazo icyo ari cyo cyose dukwiye kujya kuribaza, mbese kubera iki tutaribaza ku byerekeye iki gihe? Muri iki gihe cy'imperuka ngo Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza Bibiliya. Nta magambo ndi gusoma mu ntambara ikomeye ku ipaji ya 118. Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza Bibiliya, kandi Bibiliya yonyine nk'urufatiro rw'inyigisho shingiro n'ipfundo ry'ubugorozi bwose. Nuko rero ibitekerezo by'abanyabwenge, abahanga, cyangwa se imyanzuro ya gihanga yose ishingiye kuri siyansi, ishingiye ku bumenyi bw'isi, cyangwa se itegeko cyangwa ibyemezo by'inama y'abanyamadini, nk'uko ubwinshi bwabo no kudahuza kwabo biri, ubwinshi bw'amajwi ntabwo ari bwo bugomba gushingirwaho ku birebana n'ibyo twizera. Oya, mbese twakora iki? Mbere yo kugira ihame cyangwa inyigisho iyo ari yo yose twemera, dukwiye kubanza kwibaza niba bihuje n'iri jambo ngo uku ni ko Uwiteka avuga, uku ni ko Uwiteka avuga. Mbese Uwiteka twamenya icyo avuze tugikuye he? Ni mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana kandi riduha asiranse. Yesu yasezeranye isezerano rikomeye cyane. Genda uyisome muri Zaburi ya 32:8. Aravuga ngo nzakwigisha, nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Nuko rero ntabwo dutereranwe, kuko ijambo ry'Imana rihari kandi Uwiteka yiteguye kuza kutwigisha. Reka twisubire ku mpamvu 4 zishingiye mu byanditswe byera zitubwira yuko iki atari cyo gihe cyo kwikingiza COVID-19. Inshuti z'Imana, impamvu ya mbere ni uko umubiri wanjye ari urusengero rw'umwuka w'Imana. Umubiri wanjye ni urusengero rw'umwuka w'Imana. Abantu benshi ntabwo bemera yuko rwose hari isano hagati yo kwita ku by'umubiri no ku by'umwuka, ariko ijambo ry'Imana rivuga ribyeruye. Dusoma mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 19 ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, wo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Nk'urusengero rwa Mwuka Wera, nizera kandi nemera ntashidikanya ari inshingano yanjye kurinda umubiri wanjye,
wo kuyakuya no kwirinda kwinjizamo ibiwangiza aho biturutse byose cyangwa gukora ibikorwa bibasha kuwuteza akaga. Ibi nsabwa kubishyira mu bikorwa binyuze mu mahitamo ngira ya buri munsi yerekeye ibyo kurya nkwiriye kurya, ibyo kunywa nkwiriye kunywa, kwirinda ibiyobyabwenge by'uburyo bwose, ndetse no gushyira mu bikorwa andi mahame atera ubuzima buzira umuze. Abantu b'Imana bakwiye kubizirikana yuko ari umurage bahawe kandi bibisonga byabikijwe kwita ku mibiri yabyo. Abana b'Imana Abadiventisiti b'umunsi wa karindwi basobanukiwe no kwita ku buzima. Dufite ijambo rikubiyemo amahame shingiro yo kwita ku buzima ryitwa celebrations. Iyi celebrations igizwe n'amagambo n'inyuguti 12. Buri zo yose ihagarariye icyo kwitaho kandi rihagarariye ihame runaka ryo kwita ku buzima bwacu. Iyi si ibanza ni choice, bisobanuye amahitamo. Mbese amahitamo ngira ya buri munsi. Mbese ndahitamo kunyura muri iyi nzira cyangwa kunyura muri iriya. Ndahitamo kunywa kiriya kinyobwa cyangwa gukora kiriya. Ndahitamo kugendana n'izi nshuti cyangwa ziriya. Kubera ko ibyo ngibyo bifite uruhare mu buzima bwite bwa muntu kugira ngo bube buzima cyangwa se bujye mu kaga. Inyuguti ya kabiri ni E, ivuga exercise cyangwa se imyitozo ngororamubiri. Ni ihame ryo kwitaho kubera ko Imana yaremye umuntu ngo amuvinge. Umubiri wacu ukeneye gukora kugira ngo urusheho kugira imbaraga. Ihame rya gatatu riri muri ya nyuguti ya L, ivuga liquid cyangwa se ibisukika. Mu buryo bw'umwihariko n'ibyerekeye amazi. Abantu b'Imana basobanukiwe yuko amazi ari ishingiro ryo kubaho kwabo. Ni ukuri ni ingenzi kunywa amazi bikurikije ibiro ufite. Wari uzi ko 70% byawe ari amazi? Ihame rya kane ni inyuguti ya E, ivuga environment, kwita ku bidukikije cyangwa se kwishimira iby'Imana yaremye. Ntabwo bishoboka ko umuntu yagira ubuzima bwiza igihe cyose yirengagije ibidukikije, akitegereza ibyaremwe, akitegereza ibara ry'icyatsi kibisi, akamenya gutandukanya icyiza n'ikibi, akishimira kuba hari umwuka mwiza, akishimira kwishimira iby'Imana yaremye kuko bizana ikiruhuko gishyitse. Ihame rya gatanu ni B, iri muri ya nyuguti ya D, bivuze belief cyangwa se kwizera, kugira icyizere mu Mana. Burya ni akaga nshuti z'Imana kubaho udafite ibyiringiro, kubaho udafite icyizere. Kandi abafite icyizere muri Kristo babasha kumutura ibibazo byabo, bigatuma bagira amahoro menshi nubwo baba bari mu bibazo. Belief ni ingenzi cyane, kwizera kugira ngo ubuzima bwa muntu burusheho kuba bwiza. Tujya tubona biyahura. Burya abantu biyahura no kuba babuze ibyiringiro by'ejo hazaza. Ariko abantu bari muri Kristo Yesu bafite ibyiringiro muri Yesu yuko azabigenza neza, yuko ibyiza biri imbere, yuko azabatabara no mu gihe gikomeye. Mbese si wasezeranye muri Matayo igice cya 11:28 ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze mbaruhure. Abafite ibyo byiringiro rero ntabwo bafite ubwoba bw'ejo hazaza, ahubwo bazi yuko bafite ubutabazi. Ihame rya gatandatu riri muri ya nyuguti ya R, rest, ikiruhuko. Abantu bazi yuko bakwiye kugira igihe gikwiriye cyo gusinzira bakaruhuka. Abantu basobanukiwe yuko bakwiye gufata igihe bakava mu mirimo barimo, bakagira weekend, bakagira ikiruhuko cya buri cyumweru. Abadiventisiti bagize umugisha, Imana yabahaye isabato kandi barayizirikana. Bafata igihe cya buri cyumweru cyo kuruhuka imiruho n'imihati by'isi, maze bakajya kuramya umuremyi wabo. Kandi abantu b'Imana bazi yuko hakwiye kubaho n'ikiruhuko cya buri mwaka, maze abantu bakava mu byo bari barimo bakajya gusura imiryango yabo mu cyaro, ababa mu mujyi bakajya kwishimira iby'Imana yaremye mu maparike kuba bibasha no kwishimira imisozi. Abandi bakajya mu ngando kugira ngo bave mu byo bahugiyemo umwaka wose, imibiri yabo yongeye kugarukarwamo intege. Ibi nabyo ni ihame ryo kugira ngo ubuzima bwiza bugerweho. Kandi inyuguti ya 7 iravuga A, eya, umwuka mwiza. Nari nawuvuzeho. Burya wari uzi yuko ubwonko bw'umuntu bubeshejweho na oxygene ndetse na glucose. Burya umuntu aramutse abuze oxygene yapfa rwose. Umuntu ashobora kumara igihe runaka atarya, ariko ngo ntabwo ashobora kumara igihe runaka adahumeka.
kubera yuko umuntu nyine akeneye umwuka mwiza kugira ngo ubuzima bukomeze. Ihame rya 8 riri muri temperance, kwirinda bya biyobyabwenge twavugaga, bya bintu byangiza ubuzima bw'umuntu, abantu bakwiye kuba kwiye yabyo rwose. Ihame rya 9 riri muri iyi nyuguti ya I, integrity, ubunyangamugayo, abantu bakabana amahoro n'abandi bantu, abantu bakabona nta gishinja ku mitima bafite, kubera yuko rega burya umunyabyangombwa ntawe umwirukanye. Mbese umwicanyi yagira amahoro gute, yagira ubuzima bwiza gute kwabayeho kubwoba kubera yuko nta bunyangamugayo afite? Naryo ni ihame ry'ubuzima kugira ngo abantu bagire ubuzima bwiza. Kandi ihame rya 10 riri muri O, optimism, kugira icyizere, kureba ibintu mu buryo bwiza. Abantu ntibabeho babona ibintu mu buryo bubi, babona hari akaga ngo imvura nigwa babone yuko ije gusenya. Oya, bakwiye no kumenya yuko imvura ije gutuma ibyaremwe byongera kuyaga bikagira itoto. Bakwiye kwishimira izuba kubera ko rizanye umucyo ku isi, ntibabone yuko rije guteza ivumbi cyangwa rije guteza amapfa gusa. Abantu bakwiye kugira kureba ibintu mu buryo bwiza, bakishimira ibyo Imana yaremye. Nkunda igitekerezo kiboneka mu gitabo cyitwa Kugana Yesu. Ellen G. White yigeze kurota inzozi zari zo gusubiza umuntu wari wamwandikiye amagorwa arimo, maze ngo arota inzozi bari kumwe n'uwo muntu wamwandikiye iby'amagorwa bari mu murima mwiza w'indabo. Ariko ngo uwo muntu ntabwo yabonaga indabo zirimo, ahubwo ngo yabonaga amahwa ari kuri izo ndabo, maze akinubira rwose ko amahwa ari kumujomba. Maze uwari ubaherekeje arabaza ati, ariko waretse amahwa n'ibisura ko bihanda maze ukakira indabo nziza zihumura? Abantu b'Imana bakwiye kubona ibyiza no mu bibi bibugarije, kubera yuko bizabazanira ubuzima bwiza. Ihame rya 11 ni ihame ry'ingenzi cyane rivuga nutrition, ibyo kurya. Burya uribyo urya mu nshuti y'Imana, niburya nabi uri mu guteza ubuzima bwawe akaga. Hariho indwara nyinshi cyane mu buryo bw'umwaka muri kinyejana cya 21 zishingiye ku mirire yacu. Zirikana yuko ibyo urya ari wowe, ari byo bikugize. Ayo madiyabete, izo kanseri, izo ndwara z'umutima, umuvuduko w'amaraso, kenshi na kenshi bifitanye isano n'imirire yacu. Nuko rero igihe utoranya ibyo kurya, hitamo ibyo kurya bitanga ubuzima bwiza. Hari hamwe dukesha umukurambere mu by'ubuzima witwa Hippocrate, yaravuze ngo ibyo kurya byacu bikwiye kuba ari imiti, ntabwo bikwiye kuba ari uburozi budutera uburwayi. Kandi ngo n'igihe twarwaye, imiti yacu ikwiriye kuba ari ibyo kurya, kubera yuko muri byo harimo imbaraga ikiza. Ibyo twahisemo bikwiriye. Ihame rya 12 ari naryo rya nyuma riravuga social support and services, kubaho imibereho igirira abandi neza, imibereho yo gufasha abandi. Mbese wari wagira umuntu ufasha ngo wumve umunezero bikuzanira? Bitanga igisobanuro cy'impamvu uri ku isi. Ntabwo abantu b'Imana rero bajya birengagiza iri hame, ahubwo babereyeho kugira ngo abandi bagubwe neza, kandi bibazanira umunezero n'amahoro menshi. Igihe turi kuri ino ngingo y'uko ubuzima bwacu buri mu biganza by'Imana kandi imibiri yacu ari insengero z'Umwuka Wera, nongera gutekereza cyane ku mugabo Daniel. Twamuganiriyeho mu kwezi kwa 2 kose, ariko ndagira ngo nkwibutse igihe twaganiraga ku gice cya mbere cya Daniel. Twasomye muri Daniel igice cya mbere umurongo wa 8 ngo, maze Daniel agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanwaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Muntu w'Imana, ntabwo Daniel yigeze yirengagiza ihame ryo kwita ku buzima n'ihame rifitanye isano n'iby'umwuka, ngo nicyo cyatumye agambira mu mutima kutaziyandurisha ibyo kurya, kutaziyandurisha ibyo kunywa, ibyinjira mu mubiri we, kugira ngo atiyanduza. Twabonyemo ibintu bibiri nshaka kuzirikana muri byinshi twize umwaka w'ukwezi kose. Icya mbere ni uko twabonye ko turebeye mu mucyo w'iki gihe gutangiza igitabo cy'ubuhanuzi insanganyamatsiko yo kwirinda, nk'uko tumaze kubona ko biboneka mu gice cya mbere rwose cy'igitabo cya Daniel, ni ikintu cy'umwihariko kidasanzwe. Mwihanganire, nyamara muri Daniel igice cya mbere, kwirinda gushyiraho urufatiro rwo gusobanukirwa mu by'ubwenge ndetse no mu bya mwuka. Nshuti z'Imana, urufatiro twabonye
mbere y'uko twinjira mu gitabo cya Daniyeli nuko twabonye hari ihame ryo kwirinda rikwiriye kwitabwaho, ngo ni ihame gikwiriye gushyirwa mu bikorwa nk'ikintu gikomeye mu mugabane wose usigaye w'igitabo cya Daniyeli. Ntabwo bikunze gusubirwamo kenshi yuko igitabo cya Daniyeli kitajyaga kubaho iyo bariya Abaheburayo baza kuba barariye ku byo kurya bihumanye byo ku meza y'umwami. Ntabwo iki gitabo tuba tugifite rwose. Ubutumwa bucyanditsemo, amahame akirimo, ubutumwa butuburira iby'iminsi y'imperuka n'uburyo dukwiriye kwitwara, ntabwo twari kubimenya. Nuko rero Daniyeli igice cya mbere herekana isano hagati y'urugero rutangaje rwo kwirinda kwa Daniyeli no gusobanukirwa iby'amwuka kwe gukomeye. Mbese ntabwo wabibonye yuko basabye iminsi 10 bati tugerageze iminsi 10 gusa, maze iminsi 10 ngo yasanze ngo bateye ubwoba rwose ntacyo babaye, maze bahabwa ibyo kurya bikwiriye abana b'Imana. Ngo imyaka 3 n'igice irangiye, barangije amashuri yo muri kaminuza bigaga, ngo mwamaje kubagerageza yasanze ngo bikubye babandi biganye inkuge 10. Mbega isano hagati yo gusobanukirwa mu by'amwuka no kwirinda. Igitabo cya Daniyeli rero ni igitabo cy'ubuhanuzi, turabizi neza, ariko igice cya mbere gitangirana n'ikigeragezo cyo kwirinda, kigasozwa no gusobanukirwa mu by'amwuka kutigeze kubaho. Isomo rero tukigiramo rikomeye riragaragara neza. Kugira ngo dusobanukirwe n'ubuhanuzi bwa Daniyeli, natwe tugomba kugira ukwirinda nko kwa Daniyeli. Bana b'Imana, bari mu gihe gikomeye cyane cyo kwiga ibyerekeye igihe cy'imperuka, rero bakeneye kugira kwirinda kugira ngo basobanukirwe byuzuye n'ibyerekeye ubuhanuzi bw'igihe giheruka. Ikindi kintu twabonye mu gitabo cya Daniyeli nshaka ko uzirikana cyane ni izina rya Daniyeli. Daniyeli risobanurwa ngo Imana ni umucamanza wanjye. Imana ni umucamanza wanjye. Iyo turihuje rero n'itorero ryo mu gihe giheruka Laodikiya, naryo risobanurwa ngo ubwoko bw'Imana bucirwa urubanza, ubwoko bucirwa urubanza. Nuko rero Daniyeli ahagarariye ubwoko bw'abantu bazabaho mu gihe cy'urubanza mbere y'uko Yesu agaruka. Iri hame naryo dukwiye kuryitaho, tukumva buno butumwa mu buryo bw'umwihariko. Niba abantu b'Imana bakeneye gusobanukirwa ubuhanuzi buri muri Daniyeli, bakwiye kumera nka Daniyeli. Daniyeli yari afite imibereho itajegajega yo kwirinda no kubana n'Imana. Yazirikanaga yuko umubiri we ari urusengero rw'Umwuka Wera uba muri we kandi akwiriye kurufata neza. Tutize Imana, imibiri yacu ntabwo ikwiriye gushyirwamo ibyo ari byo byose. Pawulo yongeye kubwira Abakorinto ageze mu gice cya 31 mu rwandiko rwe rwa mbere, namwe iyo murya cyangwa munwa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Bantu b'Imana, dusobanukiwe ko dufite inshingano ishingiye kuyobokamana, yuko ibyo turya, ibyo tunywa, ibyo tuvuga, ibyo twambara n'ibindi byinshi bikwiye kuba bishingiye imizi ku kwerereza icyubahiro cy'Imana. Bityo rero amahitamo tugira mu by'ubuzima ntabwo ashobora gutana na hato n'amahitamo yacu mu by'umwuka. Tugarutse kuri ya ngingo twari turi kurebaho ya COVID-19, turibaza ikibazo: mbese uru rukingo rwa COVID-19 rwigeze ruhamwa ko rufite umutekano kuri buri bwoko bw'abantu, byaba mu by'igihe gito ndetse no mu by'igihe kirekire? Cyangwa duhabwa amakuru y'uko rufite ibibazo bikomeye nk'uko tuzabireba mu mugabane wa 2 werekeye ibya siyansi, ko ruteje akaga ndetse n'urupfu ku bemeye kurufata? Ubwo bimeze bityo rero, ni ingenzi ko umuntu wese ashyira mu gaciro, akagira amakenga, agafata umwanzuro wo gusuzumana ubwitonzi niba bikwiriye cyangwa bidakwiriye. Dushobora kwibaza ikindi kibazo: niba umuhakanamana, abatazi Imana, banze urukingo kubw'impamvu z'ubuzima nk'uko tuzazisubira n'ejo siyansi zihamya, ntibikwiriye ko umwizera, umwigishwa wa Bibiliya uha agaciro ubuzima nk'ikibazo gifitanye isano n'iyobokamana agira impamvu ebyiri noneho zemewe zo kumutera guhakana kwikingiza?
Imana idufashe ibyo kumva ibintu. Amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya ku ipaji ya 11 aravuga ngo Imana niyo yashyizeho amategeko agenga imibiri nk'uko ariyo yashyizeho amategeko 10. Yandikishije amategeko yayo urutoki rwayo bwite, iyandika kuri buri mutsi, buri mukaya na buri mpano Imana yahaye umuntu. Kwica amategeko y'ubuzima bwacu bigaragara mu kuri nk'icyaha nk'uko bimeze ku kwica amategeko 10. Gukora kimwe muri ibyo ni ukwica amategeko y'Imana. Abagomera amategeko y'Imana babikorera mu mibiri yabo bazaba banabasha rwose kugomera amategeko Imana yatangiye ku musozi Sinayi, amategeko 10. Ntabwo bitandukanye rero. Imana idufashe tukumve iyi ngingo. Impamvu ya kabiri, reka twihute kubw'igihe. Ubuzima bwanjye kandi ubuzima bwawe n'ubuzima bwa buri muntu wese nubwo agaciro gakomeye cyane mu maso y'Imana. Bibiliya ikunda kubisubiramo kenshi yuko ubuzima bw'umuntu ari ubw'agaciro gakomeye, kandi twigisha yuko ari ihame yuko ubuzima bw'umuntu butangirana no gusamwa kwe igihe intangangabo ihuye n'intangangore. Itegeko rya 6 ribisubiramo ribishimangira cyane mu mvugo yumvikana ngo ntukice, nk'uko biboneka mu Kuva igice cya 20:13. Ariko amasomo menshi ya Bibiliya yongera kudushimangirira yuko rwose ubuzima bwa muntu yari akiri mu nda ya nyina ari ubw'agaciro. Soma muri Yeremiya igice cya 1:5 ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwesheje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Zaburi 139:16 risubiramo, nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Nkiri urusoro ijisho ry'Uwiteka ryari kuri njye. Yesaya 49:1, nimunyumve mwabirwa namwe mwamahanga ari kure, nimutege amatwi. Uwiteka yampamagaye ntaravuka, nkiri mu nda ya mama yanyise izina. Imana yacu yabwiye icyubahiro. 5, none rero umva uko Uwiteka avuga, ari we wambumbiye mu nda ya mama ngo nza umugaragu we mugarurire Yakobo, Isirayeli amuteranirizweho, kuko ndi uwo kubahwa mu maso y'Uwiteka, kandi Imana yanjye imbereye imbaraga. Uwiteka niwe wambumbiye mu nda ya mama ngo nza umugaragu we mugarurire Yakobo. Uwiteka mfite umugambi uhereye mu nda ya mama. Luka igice cya 15, kuko azaba amakuru imbere y'Umwami Imana ubwo ubuhanuzi bwerekeye Yohana Umubatiza, ntazanywa vino cyangwa igisindisha cyose, kandi azuzuzwa Umwuka Wera ahereye akiva mu nda ya nyina. Uwo nawe ijuru ryari rimuzi akiri mu nda ya nyina. Yobu igice cya 10:8, Yobu yigeze kwiganyira arataka ati, amaboko yawe niyo yambumbye akaringaniza imyanya y'umubiri wanjye yose, none uranyishe. Ibuka ndakwinginze yuko wambumbye nk'ibumba, none se ugiye kunsubiza mu mukungugu? Mbese ntiwansutse nk'amata ukamvuza nk'urusoro? Wanyambitse uruhu n'inyama, umbumbana n'amagufwa n'imitsi, wampaye ubugingo ungirira n'imbabazi. Kungendera kwawe niko kwandemye umutima. Iyo ni umurimo w'intoki z'Imana wabikoreye mu nda ya mama. Maze ku murongo wa 15 igice cya 31 abaza ikibazo nanjye ngira ngo wowe nanjye dutekerezeho cyane. Aravuga ati, icyo ye ese yandemye mu nda ya mama siyo yamuremye nawe? Wa wundi dushaka kuvutsa ubuzima iyaturemye mu nda za ba mama, mbese simwe? Iyandemye siyo yakuremye? Iyandemye siyo yamuremye? Iyamubumbiye mu nda ya nyina siyo yambumbiye mu nda ya mama? Nshuti z'Imana, abantu b'Imana bakwiye kwitekereza cyane. Inkingo za COVID-19 zose uko zakabaye, za zindi za Moderna, za zindi za AstraZeneca, za zindi za Johnson n'izindi, zakozwe hifashishijwe imigabane y'ingirangingo fatizo, cell lines zakuwe mu nsoro cyangwa se mu nda zavuyemo.
ese abantu b'Imana ntabwo bakwiriye kugira amakenga kuri iyi ngingo. Njyewe nizera mbikuye ku mutima ko kuri njye kungukirwa no kwica ubuzima bw'inzirakarengane ari icyaha gishishana imbere y'Imana. Kungukirwa n'uko ubuzima bw'umuntu wundi bwagiye mu kaga kugeza ubwo apfuye, ni akaga, biteye ubwoba, no kubitekereza birashishana. Nubwo umutekano hamwe n'ingirakamaro by'inkingo byaba byizewe neza, ubwo nirengagije hamwe twabanje by'uko bitanizewe biteje akaga ubuzima bw'umuntu, ariko nubwo byaba byizewe neza kandi ubukana bw'iyi ndwara bwa covid nabwo bukaba bukaze cyane kuruta uko babivuga, umutimanama wanjye ntabwo yemera gufata uru rukingo rwa covid-19 igihe bigikoreshwa hakoreshejwe kuvutsa ubuzima abana bataravuka. Kandi umutima wanjye uranyemeza ko nkwiye kugira imigambi ihamye yo kwirinda n'indi miti yose yakozwe hifashishwa ingirabuzima fatizo zakomotse ku nda zavuyemo. Iri hame ryumvikane neza, bana b'Imana babitekereze neza. Ushobora kwibaza uti ese ko tujya dutanga amaraso abantu bagakoresha amaraso y'undi muntu bakayaha andi? Icyo nacyo ni ikibazo benshi mu bakristo bajya impaka. Ahari abahamya ba Yehova bo biri no mu mahame yabo yuko rwose guhabwa amaraso y'undi muntu kuyavanga biteje akaga, kandi ko kuyusuzumya ubuzima hari ingaruka zimwe na zimwe ziboneka ku kuvanga amaraso y'umuntu n'ayundi, ariko byibuze ntabwo ubuzima bw'umuntu bwatakaye. Ariko se noneho kuri iri hame ry'ingirabuzima fatizo z'abana bavutse batujuje igihe cyangwa z'izo nsoro zakuwemo, ko noneho ubuzima bw'umuntu bwahatakariye umuntu yapfuye, se biracyari bya bindi? None se twungukirwe nuko ubuzima bw'undi muntu bwapfuye? Umugambi se Imana yifite kuri uriya muntu ni ubuhe? Inshuti z'Imana, abantu b'Imana babitekereze neza. Iki kintu kirakomeye cyane kandi gikwiye kugira kwigwa, abantu bakacyunguranaho ibitekerezo. Inshuti z'Imana, abantu musoma Bibiliya, ndabinginze nimutange ibitekerezo kuri ibyo, nimwandike muri commentaire, twumve, tujye inama, twumve icyo umwuka w'Imana atwungura kuri iyi mpamvu ya gatatu. Imana ifite ibisubizo birenze kuri by'abahanga b'isi bashobora gutanga. Soma amagambo akomeye ari mu Kuva igice cya 15:26. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganye mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza muzo nateje Abanyegiputa. Nuko isomo rivuga mu Kuva 15:26, maze kandi risozanya ihame n'isezerano rikomeye, kuko ari jye Uwiteka ugukiza indwara. Reka amagambo meza abantu b'Imana bakwiye kwishingikirizaho kugira ngo nguhe ubuhamya bwanjye bwite, kandi nigeze kubivuga nubwo nabivuze ahari mu mvugo yoroheje. Mwaka 2013 mu mpera zawo nafashwe n'uburwayi bukomeye, nafashwe mbyimba mu mavi, amaguru yanjye atabasha kugenda, ndibwa cyane mu buryo bukomeye, ku buryo byanteye ikibazo cyane, kandi uwandebaga wese agira impungenge. Icyo gihe nari ndi ku ishuri i Butare kuri kaminuza, nuko ndihuta njya kwa muganga kubera yuko byari bitunguranye cyane kandi biteye ubwoba. Njya kwa muganga, hari akadispenseri kari muri kaminuza imbere, nuko barasuzuma birabayobera, bahita bampa transferi yo kunjyana mu bitaro bikuru bya kaminuza CHUB. Igihe nari ngezeyo naho bagerageje gushakisha uburwayi naba ndwaye, ariko birabacanga. Cyakora bampaye ibinini byinshi cyane byo kunywa bigabanya uburibwe kuko naribwaga cyane. Icyo gihe ndabyibuka nanywaga ibinini 8 ingunga imwe, kandi nkasabwa kunywa ibinini inshuro 4 ku munsi. Mu gitondo saa 12 nafataga ibinini 8, saa 6 nkanywa ibindi binini 8, saa 12 z'umugoroba nkongera nkanywa ibindi, saa 6 z'ijoro nanone nkanywa ibindi.
ariko igitangaje cy'ibyo binini kubera ko ngo byari ibinini bikaze, ibinini bigabanya uburibwe nyine, byabashaga no guteza ingorane zo kwangiza igifu, bari barampaye itegeko rikomeye ry'uko bino binini ngomba kubifata ari uko maze kurya. Ubwo bivuze ngo saa 12 za mu gitondo ngomba kubyuka nkabanza nkarya, namara kurya nkafata ya miti bya binini 8, saa 6 zagera z'amanywa nkongera nkarya, namara kurya nkafata bya binini 8, saa 12 z'umugoroba nkongera nkarya, namara kurya nkafata bya binini, saa 6 z'ijoro ndabyo nkabyuka nkarya, namara kurya nkafata ya miti. Byari ibintu biteye ubwoba, nuko mara igihe muri ako kangaratete mbabara cyane, rimwe na rimwe ndetse ya miti bya binini ntibigire icyo bimarira, bikaba ngombwa yuko nijoro mu gicuku mfata urugendo rwo kujya kwa muganga kugira ngo bantere inshinge. Byari ibintu biteye ubwoba nshuti z'Imana. Ubwo buzima bwamaze ukwezi kose bashakisha uburwayi, barahebye, nkabona nabo byarabacanze, kandi ubwo amajwi aturuka hanze aranyemeza yuko narozwe, kubera yuko ko nyine iyo warebaga wabonaga nta kindi gisubizo. None se kwa muganga ko bafite ubushobozi, kirango ibitaro bya CHUB ni bimwe mu bitaro bifatika muri uru Rwanda, ni kimwe n'ibitaro bya CHUK, ariko bari barabuze uko babigenza. Icyo bari bamariye gusa ni ukumpa imiti yo kuntunga kugira ngo nakomeza kuribwa, kandi ubwo simbasha kugenda. Urugendo nagendaga iminota 10 mbasha kurugenda mu masaha 2 ndogagira, kandi ubwo umubiri wanjye uri kunanuka cyane mu buryo buteye ubwoba. Abandi bagabo babonaga nduwo gupfa, ndetse bamwe barambitse. Imiryango yanjye itangira kubwirana amakuru iti rero Eric ararembye cyane, muramenye nimwumva ngo yarapfuye ntibizabatungure, mukomeze kubitekereza mubishyire mu bwonko kubera yuko ararembye cyane. Igihe twari tugeze ku mpera z'ukwezi kwa mbere, negereye muganga namubwira nti se ibi bizageza ryari? Nzakomeza kuba muri ubu buzima bwo gufata imiti itamvura yo kugabanya uburibwe gusa kugeza ryari? Reka mbasabe ni mumpe transfer injyana wa Faisal, ahari turaza kubonayo ubuvuzi buruseho, bahari bakira icyo bamarira. Nuko bampaye transfer, ubwo ngeze mu ntangiriro z'umwaka 2014. Icyo gihe nari mfite imyaka 23, nari umusore kandi ukiri muto rwose. Nuko njya Roi Faisal. Roi Faisal naho nahamaze ukundi kwezi. Biratangaje cyane. Cyakora aho mageze bagize ubwoba bwa ya miti, kubera yuko igihe cyarageze bya binini baravuga bati rero ibi binini nabyo bizakwica, ibi binini ucisha mu kanwa, reka tugwe ibinini ucisha hasi. Njya noneho ku binini byo gucisha hasi. Urumva ko mu buzima bwanjye rwose nabuhaye ibinini byinshi cyane. Cyakora Imana ishimwe yuko igifu cyanjye kikiri kizima, kubera yuko abafarumasi bo banyemezaga yuko rwose byanze bikunze bizangeraho ingaruka zikomeye cyane. Izo Roi Faisal ikintu cya mbere bakoze ni kwanga guhagarika ibyo binini, kubera yuko bizaguteza ibibazo. Burya abantu bishimira kurya ibinini, ndagira ngo mbagire inama yuko bakwiye kwirinda cyane, kubera ko ibinini nabyo bifite ingaruka biteza ubuzima bwacu. Abantu bakwiye kubitekerezaho cyane, ntibakomeze kubirya nk'aho bari kurya ibiryo. Ndakwibutsa rya hame rya Hippocrate, imiti yacu ikwiye kuba ari ibyo kurya, kandi ibyo kurya byacu bikwiye kuba ari imiti, kubera ko biravura. Nibwo buhamya ndi kuguha muri aka kanya. Ubwo bahagaritse imiti nari ndi gufata, kuko ntasanze ubuvuzi bwisumbuyeho. Hari abasipesiyaliste, abashinzwe indwara zo mu mutwe bari ukwabo, abashinzwe indwara z'amaraso bari aho, abashinzwe indwara z'amaso, abashinzwe indwara z'imitsi. Ubwo rero bikurikije ibimenyetso nagaragazaga ku mubiri, abasipesiyaliste bankuranwagaho rwose. Umusipesiyaliste w'amaraso akajyaho agashakisha uburwayi agaheba. Specialiste w'imitsi, kubera yuko navuze yuko imitsi yanjye yazifite ibibazo, ntabasha kugenda mu mavi handya, barashakisha baraheba. Aho naho nahamaze ukundi kwezi. Ndihuta, bigeze mu mpera z'ukwezi kwa kabiri, nanjye natangiye kumvira amajwi yambwiraga yuko narozwe. Kuba barambwiraga bati byanze bikunze hari ibintu warenze,
rero uruwo gupfa ukwiriye rwose kubyakira ukajya mu kinyarwanda. Ariko nanjye nkumva kujya kwivuza ibintu by'ibitegano byazi bikunze ni imyuka mibi y'abadayimoni, se ndajya kwivurisha abadayimoni abandi badayimoni, nkumva ntabwo bishoboka. Nkumva mfite icyizere mu Mana yuko ibasha gukiza no kwirukana abadayimoni mu muntu niba koko byarabayeho. Cyakora nkumva nta n'ubutware bifiteho kuko nizera Uwiteka. Maze ndavuga nti ninapfa nzapfa niringira Umwami Imana nk'uko umugaragu w'Imana Yobu yabivuze. Kumera rero z'ukwezi kwa kabiri ndabyibuka rwose, nafashe urugendo, hari kuwa nyuma w'isabato, vuga ngo uyu ni wo munsi wa nyuma ngiye rwa Faisal, dore ko n'amafaranga yari ari kunshiraho kubera ibizamini gusa, ibizamini ntanga bashakisha uburwayi barabubuze. Ndavuga ubwo ni ukuza gutegereza kwipfira mu rugo. Njye nari ngezeyo, muganga yarebye ibisubizo by'ibizamini bya nyuma baherukaga gufata, ariyamira, afatwa n'ubwoba, aravuga ati Eric burya arwaye diyabete. Ndabyibuka ubwoba yagize cyangwa se igishyika no kutabyakira ubwabyo byankozeho ku buryo nanjye byanteye ubwoba kubyakira muri ako kanya. Inshuti y'Imana barambwiye ngo urwaye diyabete, kandi diyabete iri ku rwego ruhanitse. Icyo gihe bahita banshyira mu bitaro, batangira kuntera inshinge, banyigisha kwijomba insuline. Insuline zonyine zantungaga icyo gihe, niwo muti wonyine bari bafite. Nababajije ibibazo, niba ndibaza se izi nshinge zizageza ryari, bizakira gihe ki? Ariko barambwira bati ntabwo diyabete ikira, ibintu uzabana nabyo ubuzima bwawe bwose. Iyi insuline ni iyo kugufasha kugira ngo isukari winjije mu mubiri ibashe gukoreshwa, ukomeza kubaho. Ariko ubwo buri munsi, buri gitondo na buri mugoroba uzajya witera insuline. Icyo bankoreye ni ukunyigisha kwitera. Barambwira bati buri gitondo uzajya ubyuka witere ku kuboko. Kuko nzajya mbyikora rwose, kuko ntabwo nabona umuntu uzabikora ubuzima bwanjye bwose. Nanjye ntangira kwiga kwitera. Baravuga bati rero kubera yuko ari ibintu bihoraho, ukuboko kuzabora, uzajya ufata ukundi witere ukundi kuboko. Nihabora hose ujye kunda witere ku ibondo rimwe ry'inda, naryo niwumva hamaze kubora ufate irindi bondo, niwumva hamaze gushira ufate itako ry'iburyo, itako ry'iburyo nirishira ujye ku itako ry'ibumoso. Uzajya uva ku itako ry'ibumoso hahandi uhereye ku kuboko kw'iburyo hamaze gukira, uhore muri iyo retour, ukomeza witera wijombagura ubuzima bwawe nuko ugomba kubaho. Kandi intoki nazo nahoraga nzinjomba ndeba uko isukari yabyutse imeze, niba yagiye hejuru niba yagiye hasi. Abarwayi ba diyabete ibyo ndi kuvuga hari babasha kubyumva kuruta undi muntu uwo ari we wese. Diyabete nubwo wari ucungana nayo, njya mbwira abantu ko ari undi mushinga umuntu aba yungutse wo kwitaho kugira ngo udahomba. Nshuti z'Imana, byari ibintu biteye ubwoba. Maze natekereza yuko ibintu binjeho mfite imyaka 23, nkibaza ngo mbese niba mfite indi myaka 23 y'ubuzima nzarama ku isi, nzaba nkibayeho ubuzima. Numva binteye ubwoba cyane. Ariko Imana itangaje, Imana isezeranya gukiza, ifite gukiza mu mababa yayo, atari ugukiza indwara y'icyaha gusa, ubwo n'indwara z'imibiri nazo. Imana yanjye yakoze ibikomeye. Ndagira ngo guhamirize yuko umwaka wa 2014 warangiye ntakirwaye diyabete, ndetse umwaka wa 2014 bigeze mu kwezi kwa 8 ku itariki 10 ndabyibuka, nahagaritse kwitera insuline. Byari binyuze mu kwizera Uwiteka. Nagwaye ya mahame 12 yo kwitungira ubuzima bwiza. Usubira inyuma uze kuyareba, celebrations, harimo no kugirira icyizere Uwiteka, believe in Christ, trust in God. Inshuti z'Imana, kugirira Imana icyizere harimo umukiro. Nuko byagenze, nagiriwe inama yo gusanga abantu b'Imana basobanukiwe no kwivurisha ibyaremwe, bya byo kurya navugaga n'ibyatsi. Batangira kunyitaho, bakira kuri regime. Ahari ubuhamya bumwe narabutanze mu kiganiro nagiranye n'uwamfashije, umwe mu bamfashije, Furaha Raymond. Ushobora gusubiramo ukareba n'ikiganiro twajyanye ku bijyanye n'inkingo za COVID-19 twabivuzeho. Rero ndagira ngo nkwemeze yuko Imana ibasha gukiza. Iyi ndwara ya COVID-19 yarakabirijwe cyane
ni ibicurane kubera yuko twabonye abantu benshi barayirwaye barayikira. Ibintu bayikirishijwe nabyo ni ibinini nyine by'ibicurane na aspirine, abandi bariye indimu, abandi bakora siporo birakira. Mbese niba Imana ibasha gukiza diyabete, ibasha gukiza kanseri, kuko ubuhamya bw'abantu benshi barahari. Nanjye ndi umuhamya wo guhamiriza ibyo, mpagaze mu mwanya mwiza wo kubikubwira. Mbese COVID-19 niyo ikwiye kudutera ubwoba ku buryo dukwiye gukora ibintu bihabanye n'umutimanama wacu ngo turikingiza. Ubwo bimeze bityo rero niringiye Uwiteka ko abasha kudukiza indwara zose z'abagomeramana nk'uko yabivuze mu kuva muri rya somo tumaze kureba ryo kuva igice cya 15 umurongo wa 26 rimaze kutubwira yuko Uwiteka adusezeranya ko nitugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yacu, tugakora ibitunganye mu maso yayo, tukumvira amategeko yayo, tukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara izatuzeza muzo yatesha abanyegiputa abagomeramana. Kandi rero nitunarwara n'Uwiteka ukiza indwara azadukiza mu izina ry'Uwiteka Imana yacu habwa icyubahiro. Ndagukomeje wowe urwaye indwara zidasobanutse zo muri iki gihe cy'imperuka, nkubwira yuko Uwiteka abasha kugukiza. Ndagukomeje wowe ufite ubwoba bw'indwara ziri kwaduka muri iki gihe na COVID-19, nkubwira ngo wikomeze ku Uwiteka, wumvira amategeko y'Uwiteka, amategeko y'Imana uko ari 10, ndetse n'amategeko agenga ibyaremwe, kubera ko twamaze kubona ko amategeko y'ubuzima ari Imana yatanze, kandi ari nawe yatanze amategeko 10, ndetse kuyagomera bihwanye no kugomera amategeko y'Imana. Ibyo nubikora ukongera kugira icyizere Uwiteka kuri mu burinzi bwayo, nta kabuza uzaba amahoro masa, izakurinda kandi izakuvura igihe uzaba ugeze mu gihe gikomeye. Reka dusoreze ku mpamvu ya 4, impamvu yo gusura k'ubuhanuzi bwerekeye igihe cy'imperuka. Aya ni amagambo yerekeye iby'ubuhanuzi, ndetse abantu benshi bagiye babijyaho impaka. Imbaraga z'umurengera zashyizweho mu guhangana n'iyi COVID-19 zatumye abigishwa babiri bakanguka cyane, ndetse bamwe bagera ku mwanzuro utari wo rwose wo kuba urukingo rwa COVID-19 ari ikimenyetso cy'inyamaswa. Ariko abantu b'Imana bakwiye gukanguka, bakwiye kongera bagasubiramo, bakajambura mu byanditswe byera nk'uko twamaze kubona mu isomo twabanje muri Timoteyo wa mbere igice cya 3:16, yuko ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana bikagira umumaro wo kwigisha umuntu, bikamwemeza ibyaha, umuntu akaba ashyitse. Dukwiye kujya mu byanditswe tukamenya icyo ijambo ry'Imana ribivuga. Iyo turebye rero icyo ijambo ry'Imana rivuga ku byerekeye ikimenyetso cy'inyamaswa, dusobanukiwe yuko ikimenyetso cy'inyamaswa ari ukuruhuka ku munsi w'icyumweru, umunsi wa mbere, aricyo kirango cy'ububasha bw'Itorero Gatolika ry'i Roma, ariyo nyamaswa ivugwa mu Byahishuriwe igice cya 13 mu cyimbo cyo kuruhuka ku munsi w'isabato, ivugwa mu itegeko rya 4 mu mategeko y'Imana nk'ikimenyetso cy'ububasha bw'Imana Umuremyi. Ntabwo nshaka kubitindaho kubera ko twarabyize mu kwezi kwa 2 dusuzuma ubuhanuzi bwa Daniel. Wongera usubiremo biriya byigisho biri kuri no platform ya Jena Yesu Ministry. Ikimenyetso cy'Imana, Bibiliya iratubwira ngo mu kuva igice cya 28 kugeza uwa 11 niho waboneka itegeko rya 4 rivuga iby'isabato. Wibuke kweza umunsi w'isabato, mu minsi 6 ujye ukora aba ari ukoreramo imirimo yawe yose, ariko wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho wowe ubwawe, cyangwa umuhungu wawe, cyangwa umukobwa wawe, cyangwa umugaragu wawe, cyangwa umuja wawe, cyangwa itungo ryawe, cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi 6 ari Uwiteka yemeye mu ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko n'ibirimo byose, akaruhuka ku wa 7. Nicyo cyatumye Uwiteka umugisha umunsi w'isabato akaweza. Nuko ijambo ry'Imana mu kuva 31:16 risubiramo ko isabato ari ikimenyetso gihoraho iteka ryose, ko ari Imana Umuremyi, natwe tukaba ibiremwa byayo. Hagati y'abantu b'Imana rero n'Imana Umuremyi harimo isabato nk'ikimenyetso yuko ariyo tukomoraho ubuzima ndetse no gucungurwa. Ezekiel igice cya 20:12 ndetse no 20 habisubiramo ngo mujye mweza amasabato yanyu abi ikimenyetso hagati yanjye namwe. Yesu yongeye kubisubiramo ashimangira agaciro k'isabato muri Matayo igice cya 12:8 avuga ati umwana w'umuntu ni n'umwami w'isabato. Abitirirwa izina ry'Uwiteka bakemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo
bazirikane ko umwami wabo Yesu Kristo ari we mwami w'isabato. Nuko rero niba bakunda Yesu bazishimira kwitondera amategeko ye nk'uko yabibabwiye muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 14 cyangwa se 14 umurongo wa 15 avuga ati ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye. Umwami w'isabato rero n'utegeka ati wibuke kweza umunsi w'isabato kugira ngo uzirikane yuko ari njye wakuremye kandi ari njye wagucunguye. Itegeko ry'Imana riribasiwe cyane rya 4 turabibona cyane kandi twarabyize wongera ubisubiremo. Kiliziya Gatolika nayo rero nubwo Bibiliya ivuga kuriya muri katekisimu yabo iriya nashyize hariya a doctrinal catechism ku page y'174 hari amagambo abaza ikibazo umunsi w'isabato ni uwuhe. Katekisimu bwayo irasubiza iti Sunday cyangwa se Saturday ni wo munsi w'isabato. Barongera bakabaza ikibazo kuki twizihiza ku cyumweru dimanche aho kuba samedi. Igisubizo batanga twizihiza icyumweru aho kuba ku wa gatandatu samedi nyine nk'uko bayita, kuko Kiliziya Gatolika mu nama ya Laodicea yabaye muri 333 nyuma ya Yesu yimuye ukwera kw'isabato ikuvana ku wa gatandatu samedi Saturday igushyira ku cyumweru. Ngo ninde wabikoze? Ni Kiliziya Gatolika, ntabwo ari Imana. Ikibazo ese hari ibindi bihamya byaboneka byo kwerekana ko Kiliziya ifite imbaraga zo gushyiraho iminsi mikuru cyangwa amabwiriza? Ino doctrinal catechism narayikunze cyane. Igisubizo yatanze iyi bidafite imbaraga nk'izo ntabwo yashoboraga gukora ibyo abanyamadini bose b'iki gihe bemeranyaho. Ntabwo yashoboraga gusimbuza gusenga ku cyumweru aho umunsi wa mbere w'icyumweru mu cyimbo cyo kwizihiza samedi ari wo munsi wa 7. Ni impinduka zidafite ubutware bwo mu byanditswe, bivuze ngo ni Kiliziya ibifitemo ubutware. None se ibyiza no kumvira Imana kuruta abantu. Uno mugabo witwa John Bryan mu gitabo cyitwa The Faith of Millions cyangwa zo kwizera kw'abantu benshi yaranditse ati umuco wo kubahiriza umunsi w'icyumweru ntushingiye ku isomo rigaragara ryo muri Bibiliya ahubwo ushingiye ku bubasha bw'itorero Gatolika. Uko kwezi uwo munsi n'urwibutso cyangwa se ni ikimenyetso cy'itorero rikuru ari ryo ryakomotsweho n'udutorero duto tutari itorero Gatolika twitandukanije nk'umwana uraragira kure y'iwabo nyamara agakomeza kubika mu gafuka ifoto cyangwa agatambaro ko mu mutwe bya mama we. Ako murumva ino illustration, murumva iki kigereranyo. Kiliziya Gatolika ifata amatora ya Giprotestani aruka ku cyumweru nk'umwana wararagiriye kure, kugira ngo mu 2017 cyangwa na 5 niba nibuka neza niho hariho movement ivuga John 17 movement, muvoma yo kwishyira hamwe kw'abanyamadini. Uno mugabo uriho Papa Francis yihanisha abagatolika abagereranya n'umwana wa n'abana bararagiriye kure koko bagarutse mu rugo kandi bakwiriye imbabazi. Nuko rero cyavuzwe kera n'uyu mugabo wabayeho muri kiriya gihe wanditse kino gitabo mu 1974 rwose, The Faith of Millions, aravuga ati ukwezi umunsi wa mbere w'icyumweru ni ikimenyetso cy'itorero rikuru ari ryo ryakomotswe n'udutorero duto twa Protestani tutari itorero Gatolika. Utwo dutorero twitandukanije n'itorero Gatolika nk'umwana uraragirira kure y'iwabo nyamara akakomeza kubika mu mufuka ifoto cyangwa se ikimenyetso cyangwa se urwibutso cyangwa agatambaro ko mu mutwe bya mama we. Imana ifashe abana b'Imana basengera mu madini ya Protestani yewe na Kigatolika kugira ngo basobanukirwe yuko ibidakomoka ku Mana ahubwo bikomoka ku muntu. Ijambo ry'Imana rirasobanutse cyane kandi ni amagambo ari kwamamazwa mu buryo budasanzwe kandi akwiye kumvikana cyane, aboneka mu byesho gice cya 14 umurongo wa 9 kugeza wa 11 ngo ariko wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naranyamya ya nyamaswa igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza. Ubona uzanywa ku nzoga ariyo mushinya w'Imana yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umushinya wayo
kandi azabazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'amamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umunsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruka ku manywa na nijoro. Abaremye ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Enjowati aravuga ati ntibigitize ngo ikigeragezo kigere ku muntu wese, tuzatirwa kubahiriza isabato nk'ikimenyetso y'ikinyoma. Intambara izaba iri hagati y'amategeko y'Imana n'amategeko y'abantu. Abantu bagiye biyegurana ubutoni buti by'isi isaba, kandi bagakurikiza imigenzo y'isi, aho kwemera gusuzugurwa no gutukwa. Icyo gihe bazayoboka imbaraga ibakangisha gufungwa ndetse no kwicwa. Icyo gihe izaba zitatandukanywa n'inkamba. N'ibihe bituri imbere, isabato izaba ibaye intandaro idasanzwe y'urugamba rwa gikristo. Amadini n'ubutegetsi bw'isi bikifatanyiriza hamwe guhatira abantu kuruka ku munsi wa mbere w'icyumweru. Umubare muto wabazinangira bakanga gukurikiza ibyo rubanda nyamwinshi bategeka bazahindurwa ibishungero mu isi. Hazategekwa ko izo nkehwe zihangara kurwanya itegeko ryashyizweho n'itorero na leta zidakwiriye kwihanganirwa, ko ahubwo ibyarushaho kuba byiza ari uko bababazwa kuruta ko isi yose ijya mu rujijo no kudakomeza amategeko y'Imana. Aya ni amagambo yagiye akangurirwa abantu b'Imana kugira ngo bayumve. Rero mu by'ukuri ntabwo urukingo rwa COVID-19 ari ikimenyetso cy'inyamaswa. Nyamara nuko habayeho kwihenda ku busobanuro nyabwo bw'umubiri y'urukingo rwa COVID-19, ntabwo twirengagiza isano ikomeye uru rukingo rufitanye no gusura kw'ibyahanuwe. Dusobanukiwe amagambo nka the great reset, kongera gushyira ibintu ku murongo. Iyi ni movement igezweho cyane. Dusobanuye amagambo nka new world order, gushyiraho indi gahunda nshya y'abatuye isi. Maze kandi ndibuka amagambo y'uyu mugabo witwa Klaus, uyu nguyu yashinze icyitwa World Economic Forum. Yaranditse ngo the pandemic, uravuga COVID-19, represent area, igaragaza agace gato but narrow window of opportunity to reflect, to reimagine and to reset our world. Iki cyorezo cya COVID-19 kigaragaza agace gato k'amahirwe yo kongera gutekereza, yo kongera kubyigaho neza, no kongera gushyira isi yacu ku murongo. Rero ntabwo nshobora gushidikanya yuko isi irimo kugerageza ngo irebe uko abantu bakwiriye kubaho. Turi mu gihe cy'umwitozo, turi mu gihe cyo kugira ngo abantu bashyirweho gahunda nshya. Byanze bikunze ibintu bifitanye isano no gusora k'ubuhanuzi, kandi abantu b'Imana bakwiye gukanguka rwose. Ijambo ry'Imana mu byashuwe igice cya 3, nanditse igice cya 14 ariko ntabwo ari icya 14, ahubwo ni igice cya 3 umurongo wa 10 n'uwa 11. Haranditse ngo kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza bari mu isi. Haza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ndagira ngo ubwe ko iyi ari opportunity abantu b'Imana bagize. Hari umuntu wavuze ati ni warm up, ni igihe cyo kwitoza, ni igihe cyo kwishyushya. Abakinnyi bagiye mu kibuga gukina babanza kwishyushya, bagakora shifoma kugira ngo bitegure kujya mu kibuga nta binya barwaye. None se ibintu byo guhatirwa gukingirwa urukingo rwa COVID-19, abantu bakamburwa akazi, abantu bakagumishwa mu ngo kubera ko batikingije, abantu bagahabwa akato, mu gihe nk'uko tuzabibona mu bya siyansi uru rukingo rudafite icyo rumariye abarwakiye, nabo barwara, nabo bapfa, nabo banduza. Twabifata biti? Cyambere ni uko isi iri kugerageza kugira ngo ibone uko ishyira mu bikorwa ibyo iri gutegura bikomeye cyane biri kuza. Ariko ku bana b'Imana ni igihe cyo kwitoza, ni igihe cyo kwishyushya n'ishifuma kugira ngo abantu b'Imana batangire gutekereza uko bakwiriye kubaho, kandi batangire kwinjizwa mu mwuka w'ibigeragezo bitishana bigiye kugera ku bantu b'Imana. Amagambo zisebezaho aboneka mu gitabo cy'Izwa byakozwe n'intumwa. Ibikwiriye no kumvira Imana kuruta abantu. Ubwo tugiye kubona ibintu bigiye kuza ku isi, bigiye kuza bikurikirana urujya n'uruza rugiye kuba ku isi, bikwiye no kumvira Imana
kuruta abantu. Ndabashishikariza kwikomeza ku Uwiteka kugira ngo dushikame. Mu gihe kiri buze turaza kuganira noneho ku mpamvu 8 zishingiye kuri siyanse kugira ngo twunguke amakuru nyayo yerekeye urukingo rwa COVID-19 n'ingaruka rufite ku buzima bwacu. Uwiteka aho umugisha uwanteze amatwi, kandi ibitekerezo byanyu birakenewe cyane kugira ngo turusheho kunguka ubwo bwenge mu by'umwuka, turusheho kwitegura Yesu Kristo ugiye kugaruka. Inshuti z'Imana, kwikingiza cyangwa kutikingiza nta gaciro bifite mu gakiza k'umunyabyaha. Gifite agaciro kurutaho no kwisunga Yesu no kubana nawe. Umugambi wacu ni ugushishikariza buri wese komatana na Yesu ku giti cye, bidakomose ku byo umuhanga yavuze, bidakomose ku byo umunyedini yavuze, pasitoro cyangwa undi wari we wese, ahubwo bishingiye ku cyo ijambo ry'Imana rikubwira, ku cyo Yesu yakubwiye mu rwiherero binyuze mu masengesho no ku ijambo ry'Imana. Uwiteka guhire mu izina rya Yesu. Abahinduye benshi mu bihe bikomeye, babitse ubutunzi bwawe